Uno batangiye bamubwira ati tubwira igitangaza duhora twumva ngo wakoze ngo cy'umwana utari ufite mu gutwi cyangwa se amatwi yarameze nk'ahatariho byagenze bite Denmark icyo gitangaza cyabereye muri Denmark Denmark icyo gihe nari kuvuga ubutumwa banzanira akana k'agahungu gato akana gato katumvaga katabashaga kuvuga noneho amatwi yako kana banzaniye iyo warebaga mu matwi yako kana nta kintu cyari kirimo nacereje kujomba minoki mu matwi yako kana ku buryo ninjizaga minoki zanjye mu matwi yako kana ubundi nta muntu wakwinjiza urutoki ngo rube rwakwinjira atari ku mwana uburyo yari ateyemo ninjizaga mu rutoki rugakomeza rugatambika rukinjira nyine neza nta bintu byari birimo noneho ntangira kugira ubwoba kuko najombaga mu rutoki nkumva uru kugenda nta kintu kirutangira mu matwi y'umwana nkura minoki zanjye kuko navugaga nti nshobora no gukora kuba nakora ku bwonko bwe mu gutwi kwe nta kintu cyari kirimo mbega na twa tuntu twita ngo ni amagufwa atatu y'ugutwi nta yari arimo mbega hari hameze nk'aho hari icyobo mu gutwi k'uwo mwana wakwinjiramo ukaba wamukora no mu bwonko cyane imbere mu mutwe ababyeyi umwana ndabwira ati si byagenze bituye umwana wanyu bite barambwira ati uyu mwana yavutse mu gutwi kwe nta kintu na kimwe kirimo ari uko ateye nta ngoma y'amatwi nta y'amagufwa atatu agize ugutwi mbega nta kintu na kimwe cyari kirimo baramunzaniye kuri stage ndi muri Denmark kugira ngo mukorere igitangaza turebe ko yakira icyo gihe numvise za mbaraga zidasanzwe zimeze nk'amashanyarazi z'imana zije kuri njye The boy went down. Out of curiosity. Buretse gatonya utaragiye ku matsiko mfite. Then right now, because right now I feel stronger. Ubu nanjye muri kano kanya twicaranye wa mugabo we. Uyu ni umunyamakuru uri kumubaza. Ubu nanjye twicaranye muri kano kanya. Ndikumva wagira ngo hari umwuka w'imbaraga uri hano udasanzwe. Ese uwo munsi wumvaga ari imbaraga zirenze izi? It was stronger. Cyane zari imbaraga zikomeye kurushaho. The power of God in my hands. Numvise imbaraga z'Imana ziri mu biganza byanjye. Fell down. Umwana mukoze mu matwi yikubita hasi. And as a result, he umwana turangije maze kumukora mu matwi yikubita hasi turangije turamuterura turamuhagurutsa yahagurutse yumva atangira kuvuga ako kanya neza ako kanya yahise atangira kuvuga tureba mu gutwi kamwe yari ameze nk'arimo icyobo tubona ibintu byose amatwi nk'ay'abandi bantu yongeye birasubirana nk'iby'abandi bantu harimo ingoma y'amatwi kuno ugutwi kwawe guteye tubona n'ugutwi k'umwana niko kumeze kandi ubundi hari ameze nk'aho harimo icyombo nsubizamo intoki zanjye ngo mere kinge shuwa ko ibyo bintu ari byo nk'uko rero nazishyizemo mbere nkumva nakora no muri we mindani intoki zanga kwinjira nk'uko n'ubundi mu gutwi kwanjye ntazinjizamo none se icyo nicyo gitangaza gikomeye waba warakoze mu buzima bwawe pasta wamubazaga yikanze iki ni cyo gitangaza gikomeye numvishije gihambaye kigeze kibaho none uno mugabo ari kuvuga ngo ntabwo ari cyo gitangaza gikomeye mu buzima bwe yakoze ese ni ibihe bitangaza bindi uno mugabo yagiye akora uyu mugabo tugiye kurebera hamwe bamwita ngo ni Robert Kayanja ni umugabo w'i Bugande hano bari bamutumiye mu bihugu bya kuriyo yagiye gusobanura ibintu ari kuvuga ibitangaza yagiye akora n'urugendo rwe uyu mugabo ni kenshi mwagiye mumwumva hari abamushinja gukorana n'imyuka mibi hari abandi bavuga turiya ni umugabo w'imana ni umukozi w'imana ni iki mwakomeje kugenda mubivuga navuze n'uyu munsi reka mwizanire ejo bundi nzajya no kumureba uganda sha njye guteranira iwe uyu munsi wa none tugiye kureba uno mugabo bita Robert Kayanja gusa mbere yuko twumva ibindi bitangaza bihambaye yakoze ndetse n'uyu Robert Kayanja ni muntu ki reka nkubwire ngo ibuka gukora subscribe aho hasi ni isegonda rimwe gusa kanda subscribe ukande like wivuge none nurangiza twitangirira ikiganiro tuvuga ati nawe hari umusanzu watanze uyu mugabo bamwita Robert Kayanja akomoka muri Uganda uyu mugabo azwiho kuba yarakoze ibitangaza byinshi cyane yagiye akora ibitangaza byinshi cyane abarwayi aho baba bari hose muri Afurika no ku yindi migabane babumva bashaka guhura na Robert Kayanja kugira ngo abarambikeho ibiganza ngo bamwe nanone ukumva bari gushidikanya ku mbaraga ze Robert Kayanja hano bari bari kumubaza ati Robert Kayanja umva amagambo uturuka muri Uganda ni ryari wibuka bwa mbere mu buzima bwawe mwebwe muri kumubona ubu ngubu yabigize umwuga gukora ibitangaza hano bari kumubaza ati ni ryari wibuka bwa mbere mu buzima bwawe wakoze igitangaza cyangwa se imbaraga z'imana zakurushaho ugakora igitangaza bwa mbere rero mbona imbaraga z'imana hari twari igitangaza nakibonye ahanini icyo gihe hari kera bitewe n'ikibazo twari dufite mu gihugu cyacu cy'umuyobozi twari dufite bitaga Idi Amin Dada icyo gihe ari perezida wa Uganda Idi Amin was a talent people ati icyo gihe Idi Amin ngira ngo murabizi ni umunyagitugu
gihugu wishe abarenga miliyoni muri Uganda over ndetse abarenga ibihumbi bari abakozi b'Imana bari abashumba bari bafite amatorero yarabishe ndetse n'abandi bantu benshi cyane ndetse ngira ngo urabyibuka yanaje kugirana ibibazo bikomeye n'igihugu cya Israel ubwacyo in fact a brother of the former president of prime minister of Israel Netanyahu was ndetse n'umuvandimwe wa Netanyahu nawe yapfiriye muri Uganda so ibyo byo nibizagira igihe cyabyo nako murabizi we were going through a lot kuri ya premier minister nyine wa Israel fear icyo gihe muri Uganda twari tubayeho mu bwoba Idi Amin akiyoboye I was a little boy we kibuka ndu umwana hari nk'igihe twigeze guca ku mirambo tukajya tuyirenga yabagiri mu muhanda turi kujya ku ishuri cyangwa se ukabona imitwe iyo mirambo nta n'imitwe ifite kubera ko abakozi cyangwa se abapagasi abapampe ba Idi Amin dada abayoboke be iyo bicaga abantu babakataga imitwe bakayitwara icyo gihe Uganda yariteye ubwoba icyo gihe nta muntu umwe yabariraga ashobora gusanga umudogiteri bamwishe umuporofeseri umwarimu umunyamategeko uwo ari we wese icyo gihe rero iyo situwasiyo y'igihugu cyacu cyari kirimo cy'ibibazo by'ubuyobozi bubi nibwo Yesu Kristo yamboneke nyiri umwana muto cyane icyo gihe ndabyibuka nari mfite imyaka 17 I grew up in a jewe nari narakuriye muri famiye y'abakristo was an anglican papa wanje yari umuyobozi mu itorero ry'abangirikani yari umushumba papa wanje ndabyibuka I said no why do you talk to me why don't you talk to me ati mubare ntagari papa waje ati cyo gihe hari nka ninjuru hari nka mu masaha 3 nicyamye giye kubona mbona uwo mbona ndabonekeye cyangwa se niba twabyita ngo ubwo ni Yesu wari umubonekeye mbona arambonekeye hari muri 79 ndabwira ati kuki ari njye uje kuvugisha kuki utagiye kuvugisha papa wanjye ko ari umupasiteri njye ndamubwira nisi nifuza kuzaba pasiteri nka papa wanjye sinshaka kumuvuga butumwa njye tuvuganira papa wanjye urumva yari ari kubwira uwo ari umubonekeye ngo nimba twabyita marayika nimba twabyita Yesu uko ubishaka none se ninde wari uri kukubwira ibyo ngibyo ati ni Yesu ati icyo kiganiro nagiranye na Yesu ubwo yambonekeraga icyo gihe mfite imyaka 17 cyamaze amasegonda ariko njyewe iyo nyikuruye neza cyangwa icyo gihe ukuntu numvaga ameze cyari kimeze nk'icyamaze ibihe binini cyane imyaka myinshi cyane ntangutse nahise njya kureba ababyeyi banjye ahantu bari ndababwira ndababwira ni papa Idi Amin agiye kugenda hari muri 79 Idi Amin abantu bose baramurambiwe ati nibwo nagiye mu cyumba cya papa wanjye ndababwira ni Idi Amin agiye kugenda ndababwira ni njye nabonye Yesu ngendera no ku mafoto twajyaga tubona cyangwa se yari abajya bashushanya gusa nanone uko njye nabonye Yesu mu iyerekwa yaratandukanye n'aya mafoto kumwe abantu bajya bayashushanya byari bitandukanye wabonaga se gute wakubonekeye uwo Yesu nabonaga ameze nk'umucyo nabonaga ameze nk'ibyiringiro yari ukwizera mbese ukimubona uhita wumva ari byo byiringiro wari ufite n'ubundi ukuntu azaba ameze n'ubwo uba utazi ukuntu azaba asa ariko uhita ubona ari bya byiringiro wari utegereje kuzabona nabonaga ariko nanone afite forume nk'aho ari iy'ikiremwamuntu ariko yambaye ikuzo asa neza mbega arabagirana ameze nk'umucyo yari uwa nyawe ndetse akuvugiramo yavugiye muri genda byumva nanone iyo umubonye ukamukubita amaso ariko kuvugiramo ibindi byose byari biharumera bimera nk'aho bitanabaho utigeze unamenya kubibaho mbega ubugabo ari we hona we gusa nibwo nagiye kubwira ababyeyi banjye ndababwira ni njye Yesu yambonekeye barambwira ngo wasaze wa mwana wiceceka atahubwo ibyo bintu uri kuvuga ngo Idi Amin ngo agiye kuva mu gihugu ngo agende bishobora gutuma banatwica njyewe icyo gihe narababwiye ati ku itariki 11 z'ukwezi kwa 4 Idi Amin ntabwo azaba akiri mu gihugu cyacu muri 79 kandi koko nk'uko nabibwiye papa wanjye amatariki n'ukwezi niko byagenze itariki 11 z'ukwezi kwa 4 muri 79 Idi Amin dada yari yasohotse mu gihugu yagiye icyo nicyo gitangaza cya mbere cyangwa se nizo mbaraga zisa nk'izidasanzwe zageze kuri Kayanja mbere y'uko atangira no kuba uwo muzi uyu munsi wa none icyo gihe yari ukiri umwana muto afite imyaka 17 weho Yesu yakwibwiriye neza amatariki n'igihe Idi Amin agiye kuvira ku buyobozi yego amasaha amatariki ibintu byose ni ukwezi ko Idi Amin agomba kugenda
ariko nubwo byabaye nge ntabwo nabyize ngo numve koko ngo ni Yesu wambone kintu uvuga nari kubyizera neza. I knew I had sibizi ko nabibonye pe nabyeretswe, but I didn't know the power that ariko ntabwo niyumvishaga cyangwa ngure neza imbaraga zibyihishe from that meaning. Guhera icyo gihe n'uyu munsi nakomeje kugenda mbona ibitangaza by'Imana guhera icyo gihe bikorera muri njye, rimwe na rimwe nabwo bikaba simite byizera neza, ariko guhera icyo gihe Imana izitangira kunkoresha genda nkora ibitangaza. Byibura uyu munsi iyo nkoze ibitangaza ndabimenya ko ari imbaraga z'Imana zibiri inyuma, ariko icyo gihe icyo gitangaza cya mbere cyabaye ntabwo nari mbizi ko ari Imana iri kubikora. Numvaga nanjye ntabyiyumvisha neza. Didn't have rain. Tubwire ikindi gitangaza nanone cyakubayeho muri icyo gihe. Nyuma y'icyo gihe rero tukiba muri Uganda, haje kuba igihe imvura irabura neza. During that time, muri ibyo bihe, hashize amezi yenda gusatira umwaka imvura yarabuze muri Uganda. In the northeast of Kampala. Aho ngaho hari mu majyaruguru y'urasirazuba bwa Kampala. My father was a parish priest. Aho ngaho niho nyine na aho niho nabagana n'ababyeyi banjye, papa wanjye afite itorero yigishagamo. Everything was dying. Ibintu byose byari biri gupfa, imirimo iri kwanga, mbega ubona ko inzara igiye kutwica. Food had come from the UN. Ibiryo twaryaga icyo gihe byatangiye kuzanwa n'umuryango w'abibumbye, aribo batuzanira bya biryo nyine bifasha umubiri wacu kongera kumera neza nk'abantu bari bafite inzara. Buriya bira biryo y'umuryango w'abibumbye uzana hari ukuntu biba birimo n'izindi ntungamubiri nyinshi, bibe bice ariko birimo intungamubiri nyinshi ku buryo bikuzahurana na ya nzara nyine. Nibyo n'umugabo ari kuvuga ati nibyo bari biryo bari kutuzanira icyo gihe. And then that day, uwo munsi twarabyutse mu rugo hanze hari hashyushye izuba riri cyane. Turned around, I told my dad. Ndabikibuka icyo gihe nabwiye abo tuvuka nambwira mama wanjye mbwira na papa wanjye bari kumwe. Everybody who was there. N'abandi bose bari bahari. That tonight. Ndabwira diri joro. At 7 p.m. Saa moya z'ijoro. Raining. Imvura iraza kugwa kandi nyinshi. Will be removed out. Ibintu nimubiraze hanze n'ibindi byose bishobora kuba byakwangizwa n'imvura mubyanure. Niko nabwiye ababyeyi banjye. There was no sign of rain. Ariko bo bareba bakabona nta kimenyetso cy'imvura, nanjye nareba singibone buriya ikirere kizatanga imvura nyine mwese murakira mukakimenya imvura yenda kugwa. Atari kuba babonaga ikirere kuko kikimeze kwa kundi, ari no mu mezi mabi hashize igihe kinini inzara imeze nabi. Ariko bo babonye ntago iyo mvura yabo babonaga imvura itari buze kugwa. Nk'uko nari nabibabwiye saa moya z'ijoro imvura yaraguye. Icyo gihe urumva yarakira umwana ni udutangaza cyangwa se ibitangaza, imbaraga z'Imana uburyo kayanje ngo ari kudusobanura ukuntu ngo yagiye azibonamo ibitangaza yagiye akora. Nakubwiye ngo uyu munsi uraza kumva ibitangaza uyu mugabo yagiye akora byinshi bigiye binyuranye ndetse n'ukuntu yagiye abonana n'Imana. Uyu mugabo nanone yakomeje amubaza ati mbwira iby'igitangaza numvishe wakoze muri wakoze ngo cy'umwana bazanye adafite mu gutwi ko yameze nk'aharobotse cyangwa se nk'ahatarimo hateye nk'abandi, uwo mwana ngo waramukisha. Icyo gitangaza cyarasakujwe cyane mu Burayi, ni igitangaza yakoze aricyo twahereyeho mubwira. Ni igitangaza nyine urumva ntabwo yagikoreye muri Afurika, ni igitangaza yakoreye ku mugabane w'u Burayi ku buryo cyakwirakwiye biriya bihugu byo mu burengerazuba, bakavuga turi umugabo bita Robert Kayanja afite izindi mbaraga zidasanzwe. Nibyo rero n'umugabo yisamo baza ati mbwira iby'uwo mwana namwiyumviyeho wavuriye muri Denmark. Niho twatangiriye rero ari kumusobanurira uburyo yavuyemo uwo mwana. Icyo gitangaza cyo reka mpite ngisimbuka tujye ku bindi bitangaza yagiye akora. Ako kana rero nakubwiraga navuye amatwi cyangwa se imbaraga zankoreyemo nk'akavura amatwi kanyibukije akandi kana nanone navuye ko mu Burusiya. Uyu ni Robert Kayanja cyatubwira ibitangaza yakoze ati yari akandi kana mu Burusiya ubwo twari turi mu giterane Brownsville Pensacola Revival and Pastor Kim on the stage. Pastor Kirkpatrick yaragiye azana akana kuri stage aho twari turi kubwiririza. Deaf. Akana kari igipfa amatwi nanone ari nakaragi katavuga. And he had never spoke, but one of the uwo mwana ngo yaratarafugaho na rimwe in the area had a dab meeting. Uwo mwana baramuzana bumvishe ko twaje bamuzana twari turi. He saw what God was doing on the platform. Ndagira ngo mwumvishe uburyo Imana yari iri gukora aho ngaho twari duhagaze. Imana yari iri kuhakora hari imbaraga nyinshi zayo. The boy was crying. He said, ako kana barakazanye ariko kagiye kutugeraho kari kurira. Through sign reading. Akana karangije gakora bya bimenyetso by'ababana n'ubumuga nyine bwo kutavuga. Akana kahise gakora ibimenyetso karatubwira ngo nditeguye kari kurira. Speech. And he said, I'm ready. Karavuga ngo nditeguye. Forward, we prayed for him and he began to speak and to hear. Umwana dutangira kumusengera ariko urumva yari afite no kwizera kwinshi. Uko twagatangiye kumusengera tukiri gusenga, umwana yatangiye kuvuga atangira no kutwumva. I'm talking to you right. Ese umwana yatangiye kuvuga nk'uko ndi kukuvugisha adategwa. When you see somebody. Sasa uno munyamakuru yakomeje amubaza cyangwa se uno mukozi w'Imana wundi wari wamutumiye yamubwiye ati Robert Kayanja, ese nk'iyo ugiye kuvura umuntu gutyo ukamubaza ngo wizeye ko Imana igiye kugukiza
uwo muntu akakubwira ngo nizeye ko Imana igiye kunyiza. Ese nawe pasiteri ubu byizeye ko Imana igiye kumukiza cyangwa ubufite gushidikanya agashobora kudakira? Yes, ni ikintu twese dukomeza twibaza tutese kuko pasiteri nawe bafite kwizera ko umuntu agiye gukora hari buze gukira. And sometimes not. Umva rimwe na rimwe mba mfite kwizera ko Imana igiye kumukiza ariko ubundi ngiyewe hagari n'igihe mba ntabyizeye ko ari uko Imana iri buze kumukiza. Noneho rero ibyo ngibyo bigakora bite rero? Jesus, everybody whom he healed. Nuramukurebye muri Bibiliya, Yesu Kristo umuntu uyu ni kayanje kiri kuvuga ntagari nge. Yesu Kristo nura muri Bibiliya, abantu bose yagiye akorera ibitangaza bagakira. Yarabanzaga akababwira ngo kwizera kwawe kora gukishije. Niko yababwiraga. And he was the son of God. Kandi yari umwana w'Imana. Thing happened. Ati niyo mpamvu rero nkubwira ngo Yesu iyaje ahantu umuntu niyo yabatafite kwizera, ukwizera ko kuhita kuhaba. Ati nibyo byambaye umfite imyaka 17 nkuko natangiye kumubwira. When he came, ubwo Yesu yazaga kundeba, I didn't have faith. Nta kwizera nari mfite, yaraje ambwira igitangaza kiri buze kuba cyahiti ya mini n'ibindi byagiye bikurikira. Nta kwizera nari mfite, nta nubwo nari muzi neza bigezaho, ariko nubundi kwa kwizera kwe kuko yari yaje na kuko ari kwaje, nubundi igitangaza cyarabaye. Bega pasiteri mu kuvuga ati hari igihe mba nizeye ko umurwayi ari bukire, ariko nubundi abagomba gukira kuko Yesu aba yahaje kwizera kuba kwaje. Hari n'igihe mba mbyizeye nubundi agakira. Nabyizera mbega umurwayi arakira. I didn't know. Ati ikindi nakubwira buri ngiye nakuriye muri Afurika i Bugande aho amarozi ya nyayo abakora ya yandi y'umwimerere. So when a witch to the supernatural. When a witch tells you in Africa you're going to die. Muri Afurika twebwaho dukomoka. Aho nakuri iyo umuroza kubwiye ngo uraza gupfa. And have God, you die. Udafite Imana uhagazemo neza, uburi buze gupfa kuko. Ako kana barengeje ari kurakumva. Ati muri Afurika umuroza yavuze ngo uri bupfe. Urapfa iyo udahagaze mu Mana. Iyo udafite Imana akavuga ngo urapfa urapfa. It's not like the Western witchcraft we talk about. Hano ntabwo turi kuvuga y'amarozi yanyu yo mu burengerazuba y'abazungu yayandasanzwe. And shouting and said, hey, I'm a witch. Ya bindi njye mbona amafilime y'umuntu azafite umweyo, ubwo niba by'abantu byona bya Harry Potter n'abandi bose, umurozi ngo afite umweyo ngo ari kuguruka agenda asakuza ngo ni umurozi. Ntagara ayo marozi mvuga. About high levels of witchcraft. Twebwe turavuga ya marozi yo ku rwego rwo hejuru yo muri Afurika. Talking about people who have the supernatural powers to turn the negatives. Twebwe tufite ya marozi muri Afurika aho umuntu ashobora gutegeka ibintu biri mu buzindi imbaraga zidasanzwe, akaba akarizo yakoresha ibintu byose akabihindura kandi bikakubera bibi bijyanye n'ubushake bwe. Nk'urugero, ni ku munyamakuru yamubwiye. Nk'urugero, ati ndabyibuka nyuma y'imyaka 3 maze guhura n'Imana, ubwo urumva yamaze kugera nk'imyaka 21, uyu ni Robert Kayanja. Ndabyibuka nyuma y'imyaka 3 I went to area where God wants me to start a ministry. Maze kumenya Imana. Imana haraho yanyohereje, yaraga karitsi yanyoherejemo, ariho nagombaga gutangira ivuga butumwa ryanjye. And the work of God. Ariho naho nagomba gutangira umurimo w'Imana. As a strong witch in the area. Iyo karitsiye yabagamo umuruzi udasanzwe arufite ibaraga byinshi. Uwo muruzi ngo yicaga abantu, yaboherereza inzoka mu mazu yabo aho bari, inzoka zikagenda zikabica. Would send them killer bees. Akohereza inzuki zanzura, hari inzuki zica inzuki ku buryo zigutera ari nk'igitero, zikaza zikakwataka mpaka zikakurya mpaka upfuye. Ibyo bintu ugira ngo mujya mubyumva. Ati uwo muruzi yakutumagaho inzuki zikakurangiza. It would appear and disappear in many kinds of. Yashoboraga kuba yagaragara mu kanya kabura akagaruka mu yindi shusho nk'iyindi nyamaswa ku buryo utamumenya. Had I was preaching and we were banning witchcraft because. Aho rero iyo karitsi impamvu Imana yari yambwiye ngo niho ngomba gutangirira umurimo wanjye nivuga butumwa ryanjye. Twari tumeze nk'abagiye kwigisha abatuye muri iyo karitsi kugira ngo bareke iyo myuka mibi bakorana nayo n'ayo marozi tuyirukane muri iyo karitsi. God told me portions the witchcraft tarasmas. Ndetse Imana yari yambwiye ngo iyo karitsiye nuyigeramo n'umujyi uri buze kuburi kwigisha uze kujya ubwira abantu batuye muri iyo karitsiye abahindutse ubabwira ati muzane bira bintu byita gukibira byintu by'imitsindo mwambara inzuzi n'ibindi mukoresha mu marozi yanyu mbega n'amarozi yanyu byose nibyo mukoresha mwifashisha byose mubinzanire mumanika amaboko tubitwike mugarukira Imana. Ubwo rero narindi muri iyo karitsiye ndi kuvuga ubwo butumwa bamwe mu barozi natangiye gusa nk'ubibumvisha wa murozi mukuru wari utuye muri iyo karitsiye amakuru yamugezeho ahita aza guhangana nanjye kuko urumva nari ntangiye kubangamira umurimo we. He said you better leave or you'll die in 3 days. Uwo murozi yaraje ndeba mu maso arambwira ngo wa musore we va hano mugende cyangwa nyuma y'iminsi 3 uzapfa. And everybody told me you better do. Abantu bose bari baraho barambwira ati wa gasore we kora ibyo bakubwiye naho ubundi uyu murozi byavuze biraba. What did you say to him? Wamusubije kirero uwo murozi akimara kubikubwira.
at first as a human being I was nkikiremwa muntu nageze ubwoba kuko nanjye nari mbizi ko umuruzi akora ayo muruzi not to confront my elders kuko twari twarigishijwe no mu rugo baratubuzaga batubwira ati wa mwana ntukaje urakaza abakurambere ubwo niba ari abaruzi nyine bakora n'imyuka y'abakurambere ukaje ubarakaza mu rugo bari baratubujije nyine twese wi batubwira ati ari ahantu bararuga baruzi nk'abara ntukabarakaze yakugirira nabi aturumva rero kubera bari barabinyigishije Openly, I was told known to cause trouble. I went back, but then something rose up inside of me, and I said, "Guhindukira ngo nirukanga ngende nicyo cyari kindi mu mutwe vaho hantu kugira ngo ntaza gupfa nyuma y'iminsi tatu nk'uko umuruzi yarabivuze. Ntarakaza abakuru. Me who's gonna die in 3 days? It's you who's gonna die. Ariko ngiye kugenda numvise ikintu kimeze nk'ijwi rimvugiyemo cyangwa se nk'akantu k'akanyabugabo kanjemo na bwa bwoba bwinshi nari nifitiye. Cituka ubwo mutsubije wa muruzi abantu bose batinya nanjye natinyaga cituka musubije ngo nyuma y'iminsi 3 ntaga ari njuzapfa ahubwo wa muruzi we nudahinduka we nyuma y'iminsi 3 uzapfa if you don't repent nura mukuticujije guhinduke wa muruzi we nyuma y'iminsi 3 ahubwo niwe uzapfa niko nashidutse mubwiye so it's sort of like a contest now between two power in the power bese turebye aho ngaho byari bimeze ngo hagiye kubihangana ry'imbaraga z'Imana n'imbaraga z'umuruzi cyangwa se z'umwijima exactly cyane no gusa ikintu naje kubona ngiye cyo gena n'ifite ubwoba ariko imbaraga z'Imana zikomeye zaje z'imbaraga zidasanzwe ushiduka Imana ikuremye imikino cy'umutima ukomeye kandi wagaragaraga nk'umunyantege nke mu bantu In my weakness is his strength. Aribyo birivuga ati mu ntege nke zanjye Yesu cyangwa se Imana niyo ntege nizo ngufu zanjye nyinshi cyane. Because there's no way you can tell me. Kuko n'ubu ntabwo nyumvisha ukuntu. Kill Goliath. Ukuntu Dawidi yishe Goliath. Killing Goliath. Goliath dukurikije ukuntu bamuvuga ka Dawidi kakanyantege nke gato. Boy. Nanjye niko byari bimeze nari ngira gasuri gato. Umuruzi wamaze abantu arambwira nanjye cituka namusubije ati ahubwo niwe uri buze gupfanya by iminsi 3. Okay tubwire rero nyuma y'iminsi 3 byagenze gute kuko we biragaragara ko utapfuye nyuma y'iyo minsi 3 byagenze bitero nyuma y'iminsi 3 What happened was we begin to experience situation that we never experienced before Ati kintu cyakurikiye twese dutangira guhura n'ibintu tutari twarigeze duhura nabyo na mbere nyuma yo kuvaho ngaho Going to town and three of my coworkers Maze kuva muri uwo mugi nsubiye mu rugo bamwe mbo twakoranaga twari kumwe twasubiranye mu rugo Town to witness Tukigera mu rugo twaje tubwiriza inzira yose nk'ibisanzwe tukigera mu rugo tuvuye kurakaza wa muruzi umunsi wa mbere uwo munsi twageze mu rugo dusanga inzuki zuzuye ku nzu yacu nakubwiye ngo hari inzuki ziza ari nk'igiteri inzuki nyinshi zishobora kuza zikuzura nk'umuntu zikamurengera ati izo nzuki twaraje dusanga zuzuye inzu yanjye They were everywhere. You could move, turn the knob. Utabasha no gukora kuri serire ngo ukingure winjire hose inzuki zuzuye inzu. Was everywhere. Inzuki ziri buri hamwe. Killer bees in Africa once they come to your house. Inzuki ngizo ngizo rero bita ngo ni killer bees iyo zije iwawe. Come back because what they do, they come some. Ziba zabanje kuza kwiga ku nzu yawe ubundi zikahita zigenda. Umva ukuntu ngizo nzuki zikora. Inzuki ngo ziraza ari nyinshi gutya ari nyinshi cyane zikaza zingo zikicara ku rugo rwawe zikarureba zikarwuzuraho ubundi zigasubirayo. The bees in Africa do they win it kuko zirabanza zikiga neza ikibuga cy'ahantu zigiye kuzana umwamikazi inzuki zigira umwamikazi iyo zishe gutya ari nyinshi zihita zisubirayo zikajya kuzana umwamikazi And so what you do once they come that magnitude they are surveying the house time all Ni ukuvuga rero ngo izo nzuki iyo zisubiye yo gutyo wazibonye iwawe ari nyinshi nawe ubwo nawe wumvira ubona inzuki nyinshi iwawe iyo zishe iwawe gutya ari nyinshi ukabona ziragiye ziba zigiye kuzana umwamikazi zimaze kwiga ikibuga zivuga ati hano umwamikazi wacu yahatu icyo gihe inzu yawe baba bagiye kuyihindura umutiba ikindi izo nzuki ngo ziba zishobora kugaruka igihe icyo ari cyo cyose utazi and your entire house or your entire tent inzu izo ni inzuki zishobora kuza uryamye ni inzuki zishobora kuza warangaye uri mu bindi bintu zikazira rimwe ugashiduka zikuzuyeho ugashiduka uyisupfira mu nzu yawe byagiye bibaho cyane icyo gihe nahise ngira ubwoba nyibona izo nzuki zuzuye ku nzu ntangira kuvuga ati mana hano ndakora iki ntangira kumva umuye guturuka hirya no hino umuye guraza umera nk'utwaye za nzuki ikintu cyabaye abaturanyi bose bahise bambwira ati inzuki yose igiye kuriya ziba ziri buze kugaruka iyo nzu ntuyiraremo iyo nzu ntimuyinjiremo ariko ngiye mu mutima birangira iyo nzu nyinjiyemo n'ababa ba bene data twakoranaga umurimo iyo nzu tuyijyamo ubwoba ariko ari bwose kuryama ubwo ntabwo byakundaga dufite ubwoba tuvuga ati akanya kariho kose izi nzuki zagaruka zikaba zaduhita zizanyira umwamikazi ati kandi nanone wa mupfumu muri kanya nakomezaga kwibuka ijambo yambwiye ambwira ngo nyuma y'iminsi 3 turaza kuba upfuye mbona izo nzuki urumva ubwoba narifite bwari bwinshi
cyane ko nari nizeye ko umupfumu umbare uwo muruzi ibyo yavugaga ari ibintu yarasanzwe akora ntabwo ari njye yaragiye kwigiraho kuroga umuntu ngo apfe cyangwa se aba yaguhita byari ibintu asanzwe akora abantu bose supernatural icyakurikiye nagize ubwoba ariko nkomeza kwiyiriza ndasenga nkomeza kwiyambaza Imana noneho wa munsi wo ku cyumweru ari wo munsi rero nagombaga gupfiraho mbega nibwo iminsi itatu yagombaga kuba yuzuye nyine umurusi yambwiye ngo uwo munsi nibwo ugomba gupfa uwo munsi hari ku cyumweru uwo munsi ntabwo nigeze nsohoka mu nzu n'aba bene data batatu twagumye mu nzu twiyirije turi gusenga cyane dusingiza Imana turamenya za saa cyenda n'ubundi zuzuye z'umugoroba za saha neza neza zihura na ya saha wa muruzi yaje kuhangana nanjye ambwira ngo nyuma y'iminsi itatu nzapfa izo saha zigeze neza nagombaga gupfira hari ku wa kane nibwo yambwiye ngo nzapfa ubwo twari tugeze ku cyumweru saa cyenda aribwo ngomba gupfa ati ako kanya tugiye kumva twumva umuhanda twari duturanye za saha zanjye zo gupfira zigeze nagiye kumva numva ikintu kirakubise wagira ngo ni nk'imodoka igonze indi cyangwa se ikimodoka kigonze nk'ahantu of the road which comes from Kampala to Masaka. Nuwo ni umuhanda twari dutuyeho uva Kampala ujya muri Masaka. And it was like it knocked some ubwo abazi Uganda murahazi. There was a heavy knock. Twumvise ikintu gikubita neza wagira ngo ni nk'imodoka ikubise umuntu cyangwa se ikubise ikindi kimodoka. Everybody ran. Twese twirukanye rero duhuriye tujye kureba niba ikibaye mu muhanda. His head was lying in kwaje gusanga twamanutse umuhanda dusanga wa muruzi musoke aryamye mu muhanda. Umurambo uri mu muhanda hagati umutwe we uri hakurya y'undi muhanda mbega muri make byari biteye ubwoba cyane twageze mu muhanda tuzi ngo ni imodoka igonze umuntu ariko nta modoka yari ihari yari imugonze umurambo we niwe twasanze uryamye mu muhanda gusa umutwe we wa muruzi wo uri hirya ubona ko uri hirya cyane mbega wabonaga ko wagira ngo ni nk'ikintu cyaje kimusanga mu muhanda ari kugenda cyihita kimubaga umutwe n'urusaku rwinshi kiwutahakurya nta modoka yari imugonze nta kindi kintu ni ikintu cyaje kimuca umutwe gusa There was no car that Ha modoka yari hari pe kandi twumvishe urusaku rwinshi What happened is Icyabaye uwo munsi nge nacyumvishije uyu ni umusaza wari bari bicaranye ari kuganira na Robert Kayanja The greatest power Jesus showed Icyabaye nuko Yesu uwo munsi yaje akigaragaza akagaragaza ko ari Yesu Don't go away you think this Uyu mugabo bitangaza yagiye akora kenshi bamwita Robert Kayanja Reka dukomeza tuganirira ku bitangaza byinshi yagiye akora ni umugabo uzwi ku bitangaza byinshi uvugwa mu bitangaza byinshi gusa nanone mbere yuko dukomeza kwibutsa hari imikino y'amahirwe ariyo mwita ngo ni betting twebwe nka wina duhora dukangurira abantu iyo kampani nyine itanga ibikubo byiza duhora tubwira abantu ko kubettinga buriya ari byiza kubettinga mu rugero ariko nanone ni ahantu ushobora kuba ni umukino nk'indi kandi ushobora kuba wakura mu mafaranga yanaguhindurira ubuzima rero ubwo nujya kubettinga uce kuri website yacu bita winner.rw cyangwa se www.winner.rw Sasa uyu mugabo ari kumwe n'umusaza yakomeje amubaza ati urabizi twebwe abayahudi no muri bibiliya birimo twebwe dusaba ikimenyetso wigeze usengera umuntu wapfuye akazuka uyu ni Robert Kayanja babazaga umva nabonye abantu inshuro nyinshi bazuka bagera nko muri barindwi bari barapfuye umwe wa mbere nageze kwibona n'amaso yanjye azuka bwa mbere mbona gusenga bishobora kuzura umuntu karakana gatoya kagahungu icyo gihe twari turi kwigisha tubwiriza baraduhamagara baratubwira ati hari akana kagahungu kamaze iminsi ibiri gapfuye kana kari gafite imyaka icyenda ndetse kenshi akomeza asobanura avuga ati icyo gihe urumva hari kera nta muruge zari zihari ku buryo umwana yari yapfuye ariko iwabo bamugumishije n'ubundi mu nzu yagumye mu nzu mu gihe bari gutegura kuzajya kumushyingura niyo mpamvu umwana yari amaze iminsi ibiri mu nzu bataramushyingura ndetse n'abaje kumusezeraho n'abandi bose bo mu muryango bari aho ngaho bose n'ababyeyi be iwabo akana icyo gihe nagasanze mu nzu iwabo karyamye ku kamatora bakazengurukijeho ikiringiti nyine bakoroshe nk'umuntu wapfuye wese icyo gihe ukuntu byagenze numvishe ijwi rimbwira riti bwira abantu bose bari bari kuri uyu murambo w'umwana basohoke mu nzu basigaremo umurambo na mama w'umwana nanjye gusa dusigaramo turi batatu abantu bose barasohoka njye na mama w'umwana dusigara ku murambo nagiye kumva numva imbaraga z'umwuka zirambwiye ngo terura uyu mwana ariko mbere y'uko muterura numvishe ikintu kimeze nk'igitonyanga cy'ubukonje kinyikubita mu mutwe numva umubiri wanjye wose numva ngize imbaraga nyinshi cyane nanjye nkazumva ko mbaye umunyembaraga nkumva naterura n'iyo nzu twari turimo nkayiterura yose nkayijyana ahandi hantu
nizo mbaraga nahise numva ngeza ku kanya tumaze gusenga icyo nakoze nahise nterura uwo murambo w'umwana muto wari wapfuye terurana n'ikiringiti yari arimo ndagenda mwigamisha ku gikuta ngeze maze kwigamisha akana ku gikuta ngiye kumva numva akana karitsamuye icyabaye ubwoba bwaranyishe nanjye numva nari numvishe imbaraga z'indi munsenge uyu mwana ngiye kumva numva umwana aritsamuye nakumurambo uritsamuye uwo mwana nahise nsohoka nirukanka muri iyo nzu nagize ubwoba ndiruka mama w'umwana nawe ubwoba buramwica abonye umwana wasutse ari gukorora nawe anyiruka inyuma arankurikira turirukanka twese umwana tumusiga mu nzu noneho umwana nawe akangutse abonye turi kwiruka nawe twiruka inyuma yiruka inyuma mama we nawe ari kunyiruka inyuma twese turiruka guhera icyo gihe nibwo umurimo w'Imana ubundi watangiye bya nyabyo ndetse guhera icyo gihe ubu tuvugana kuva uwo murimo abantu bose bakomeza bagenda bavuga ibitangaza by'Imana ko nagiye nzura n'abapfuye ibyo byose bagiye babyibonera kugeza iki gihe mu Bugande dufite amamiliyoni n'amamiliyoni mu miliyoni menshi cyane y'insengero cyangwa se y'abantu bahindutse bayobotse amatorero yanjye ya Robert Kayanja bakiriye Yesu nk'umwami nyine kubera jyewe no kugenda bumva ibyo bitangaza Imana igenda ihoresha Imana bivuze ngo yankoresheje kuzana amamiliyoni n'amamiliyoni y'abantu mu bwami bwayo ndagira ngo wumve amagambo hano bameze nk'abagiye gusoza ikiganiro uno musaza yabwiye Pastor Kayanja aramubwira ati Kayanja ndagira ngo dusengere isengesho ririmo imbaraga zidasanzwe ku buryo abadukurikiye bose nubari buhinduke mbega ubuzima bwabo n'ibibazo bari bafite biri buze guhinduka niyo mpamvu ugiye kubareka mukumva rino sengesho ni mwebwe agiye kurisengera Kayanja namwe ibibazo mufite wenda wabona bikemutse noneho ndagaruka maze gusenga Dear Heavenly Father, we thank you because in the name of Jesus, you are a God of hope and you are a God of mercy. There are those who are sick, there are those who are blind, there are those who are deaf, there are those who are struggling financially. I want you to place your hands where you feel the pain. If you are deaf, put your finger in that deaf ear. If you are blind, touch your blind eye. Or if you have got any sickness, Heavenly Father, we rebuke the sickness and the disease in Jesus' mighty name. You said in your word that Jesus is working and the Father is working. And Father, we are not asking you for just little miracles. We are asking you for the supernatural power of God to go in every home and every life of everyone in Jesus' mighty name. Father, we thank you for you've answered our prayer and we give Jesus the glory and God the glory in Jesus name amen self that's ibyo bitangaza gusa kandi abantu bakurikirana Kayanja bya hafi muse kugenda muri ibi Kayanja kenshi yagiye atangaza byinshi Imana yagiye imukorera uburyo Imana yavuye umukobwa we kanseri uburyo yamurinze abasirikare bari baje kumurasa ni byinshi Imana yagiye imukorera kandi abari imbere ari kumwe nabo ariko ugasanga ntago bamwishe ahari benshi bakavuga bati Robert Kayanja ashobora kuba ari ikimenyetso cyiza cy'uko Imana igikora ibitangaza nubwo arabishidikanyaho cyangwa se abandi bakavuga ati hari benshi bakomeza bavuga ngo Kayanja ashobora kuba afite izindi mbaraga ibyo rero nibyo tugiye gukora iperereza noneho gake gake tuzane n'abakomeza bavuga kuri uyu mugabo hari ibindi bintu akorana nabyo nabyo turebe ibyo ari byo ariko nimba we mwarahuye hari ibyumuzo cyangwa se amakuru mufiteho ariko icyo tuzi icyo twebwe ni kimwe akomeza avuga izina ry'Imana neza avuga izina Yesu neza urumva ko icyo nicyo kigenze twe twirebera gusa tukumva ko nari bityo ibuka gukora subscribe nze twikomereze n'ibindi bigani ako mujye mwibuka gusenga nanjye mu nsengere mwabiki Ese urashaka gukorera iburayi igisubizo nta kindi ni H-World ni company igufasha kubona akazi mu bihugu bitandukanye by'Iburayi harimo nka Hongiriya, Serbia, Lithuania, Slovakia, Repubulika ya Czech, Croatia, Austria, Poland ndetse n'Ubutaliyani. Tumaze gufasha abarenga 500 tubahuza n'abakoresha bakeneye abakozi bagahabwa akazi. Ku bindi bisobanuro ushobora gusura urubuga rwacu ari rwo www.hworldagents.com cyangwa se ukadusangaho dukorera mu Rwanda dukorera ku Gisimenti naho i Burundi dukorera Centreville naho muri Kenya ho dukorera Roysambo i Nairobi. Ushobora kuduhamagara no kuri nimero zikurikira arizo 0782 44 39 13 ukaba wanaduhamagara kuri 71 74 81 61 cyangwa se ukaduhamagara ku guteranya 254 0742 72 71 12 H1 Agents, your bridge to Europe.